nibyo koko ari umunsi mwiza kuri ekipe yanjye ya Rayon Sports nanjye ku giti cyanjye wa mbere uyu munsi mwiza nibyo koko ni umukino twari dukeneye gutsinda kubera yuko byasaga nk'aho abantu bari bamaze iminsi babyitanye yuko wenda Rayon Sports atari ikipe ikomeye cyangwa se yuko wenda harimo izindi mpamvu runaka zituma idatsinda twe nk'abakinnyi twari tubukeneye kugira ngo twongere tugaragarize abakunzi ba Rayon Sports muri rusange yuko Rayon Sports ari ikipe ikomeye ni byiza kuba umukocha wa ekipe nasionale yabashije kungira icyizere ariko urebye nabyo birimo kuba wenda byagutera n'ingufu ariko muri rusange ntago byari ngiye ku giti cyanjye byari ekipe muri rusange kubera ko twasaga nk'aho twari dukeneye ino nsinzi cyane cyane urebye football uyu munsi bishobora kwemera wenda ntubonere zita wifuzaga undi munsi wenda ukababonere zita wifuzaga ariko icyangombwa ni uko babashe gukoresha imbaraga zose ufite kugira ngo wenda ubashe kubabonere zita ushaka abafana ba Rayon Sports reka maze mbashimiye muri rusange kubera yuko batadutereranye kuba twari tuvuye mu bihe bitari byiza wenda tudatsinda kandi aribyo badusaba ikindi ndabashimira kuri iki kintu bagira cyo kugura amafaranga nubwo ataba ari menshi ariko nta mafaranga kandi make yabaho nubwo cyaba igihumbi cyangwa se nubwo byaba ibihumbi bibiri ntabwo yabura icyo gufasha ni urukundo baba bagaragarije abakinnyi babo kandi uretse n'icyo ngicyo wenda nakubwira ntabwo abarangi ku giti cyanjye n'amafaranga n'ubundi dusanye na bagenzi banjye kuko tuba twakoze hangro.